Yebaba we finali twari dutegereje yahageze. Bakunzi ba ruhago kuri uyu wa kabiri ni ibirori bikomeye aho hazakina umukino wa nyuma w'igikombe cy'amahoro. Ikipe ya PRFC izacyakirana na Espoir FC kuri stade ya Kigali isa 2 n'igice. Ninde uzegukana igikombe? Uyu mukino ukazabanzirizwa n'undi wo guhatanira umwanya wa gatatu uzahuza Rayon Sport n'Amagaju isa 9. Iyi mikino yose izacaho live kuri Azam TV. Azam TV, imyidagaduro kuri bose.